Imeza iteguye neza, ibisa neza, iriho byose wifuza, inogeye amaso, ariko ibuzeho ikintu kimwe cyitwa icyubahiro, nayihagurukaho rwose iyo meza nkigendera. Ni ukuvuga ko imeza idafite icyubahiro nayihagurukaho nkagenda. Agasuzuguro kica urukundo, agasuzuguro kica umubano. Ni ukuvuga ko iyo ufite abantu bagukunda, abantu bagukunda, ariko wowe ukagira ngo wenda uri mwiza, usa neza, uteye neza, abantu bagukunda kubera ko usa neza, aho ngaho uba wibeshya cyane. Ni ukuvuga ko iyo wumva ko abantu bagukundira uko usa cyangwa uko uteye, icyo gihe bushobora gucya rwose wisanga uri wenyine, abantu bakakuvaho. Ni nk'iyo meza navugaga, imeza iteguye neza, iriho ibintu byose byiza, ari nziza, ariko iriho agasuzuguro, nanjye nayihagurukaho nkagenda. Ni rwo rugero nari ntanze. Ubaye ufite abantu bagukunda, inshuti nyinshi zigukunda, ukagira ngo bagukunda kubera ko usa neza, uri mwiza, umeze neza, uba wabyishe. Abaye ari kubitekereza, ushobora kwisanga rwose bose bigendeye. Nuzabyuka cyangwa se bugacya ukisanga uri wenyine, uzamenye ko ari uko byagenze. Abo wari ufite bose baragiye, bagenda gake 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 gake, ukazisanga bose baragiye, uzatekereze ko ari uko byagenze. Nimureke dutekereze, duhindure imyumvire, tube abo tugomba kuba bo, tubere abandi urugero, dukore ibintu bishobora gufasha abandi, tujye tubera abandi mu buzima bwacu, tubabere urugero. Aha ngaha ndavuga guhindura imyumvire, guhindura imitekerereze yawe, kwikontorora, ukareba, ukibaza wowe wenyine, ukibaza ikibazo. Ushobora kwiha ikibazo kandi ukiha n'igisubizo, kwibaza ikibazo ukiha n'igisubizo, ukareba uburyo ubanye n'abandi. Ushaka kuvuga uti se, ukiha ikibazo ukavuga se, mbanye neza n'abandi? Ese inshuti zanjye nzibaniye neza? Ese ejo zo zimbaniye neza? Ukibaza impamvu. Tekereza uhindure imyumvire, witekerezeho, ubanze wumve, witekerezeho, urebe kure, wirebe, witekerezeho, wirebe hagati ya bagenzi bawe, wirebe hagati y'abandi bantu bagukikije, bagukunda. Wowe ukaba ushobora kuba wabyitiranya uti wenda bankunda kubera ko ndi mwiza, cyangwa se nitwara neza, cyangwa se nteye gutya. Itekereze, wikontorore, urebe n'abagiye bakuvaho bakigendera, wikontorore, urebe abo usigaranye, ubashe kubungabunga ubucuti bwawe na bagenzi bawe n'abaturanyi bawe n'abavandimwe bawe, maze utekereze, uhindure imyumvire, ube ugomba kuba we, ubere abandi urugero.